Numujyanama ku myitwarire yirukana umuze mu mubiri ugaco kubiri n'indwara za hato na hato. Egera aba bahanga rero bahanga muri iyo mihanga yikwituruka kuri stress cyangwa imirire mibi. Mu Ijabo Life Center baragukorera reflexology ariyo nkangura myakura, detoxification ikura imyanda mu maraso, hydrotherapy igabanya ibinure n'umubyibuho ukabije ikanasohora imyanda mu mubiri, aromatherapy hashya indwara zifata imyanya y'ubuhumekero, ndetse na massage ivura ibibazo by'umugongo n'andi mavunane. Niba ufite n'ibibazo byo gutera akabariro kandi gera Ijabo Life Center baguhe amani. Uyu ni umuti w'umwimerere ukomoka ku bimera ugatera abagabo akanyabugabo cyangwa se furaha, umuti ufasha abagore kongera ubushake. Ijabo Life Center bakorera i Kigali iruhande neza neza rwa gare ya Kacyiru, ahorohewe buri wese kuhagera. Wanahamagara kuri 0 7 8 4 37 30. Amagara mazima, igisobanuro cy'iterambere rirambye. Koko Rayon Sports natwe turateganya ko mu gihe azajya habaho i-break international cyangwa se igihe imikino yahagaze, twe abakinnyi bacu ntabwo bazigera baruhuka, ahubwo tuzaba tubashakira imikino ya gicuti kandi akenshi mpuzamahanga, kuko birimo no ku bijyanye no gukora gushaka imibanire myiza n'andi makipe yo mu bindi bihugu cyane cyane yo mu karere. Nibyo rero, ikipe ya mbere twabonye ni ikipe ya Police yo muri Kenya, yanakonfirmye izagera ino kwa kane, tuzakina umukino wa gicuti kwa gatandatu 12:00, ariko ntabwo ariyo gusa tuzakina, ahubwo turateganya ko Lyon Sport nayo yanasohoka nko mu cyumweru gitaha, tukaba twajya hari muri ibi bihugu byo muri East Africa, hari amakipe turi muri contact ku buryo mu minsi mikeya rwose tuza kubitangaza ko twasohoka, hanyuma tukazagira n'undi mukino uzasoza noneho turi i Kigali. Navuga ko muri ibi bihugu Kenya, Uganda na Tanzania duteganyamo imikino itatu ya gicuti muri Trevi International, harimo uwo tuzasohoka hanyuma hakagira n'ibiri tuzakira. Ubwo wenda ubu nonaha confirmation hari ni ya Police Football Club yo muri Kenya, ni ikipe nayo ihagaze neza ifite abakinnyi beza, twibwira ko izaduha test nziza kugira ngo dukomeze tushake automatisme mu bakinnyi bacu.